Muraho neza, mwongeye kwirirwa. Iyi ni SF Media TV nk'ibisanzwe, ngende kubw'Imana Jean Claude. Nk'uko bisanzwe, dusanzwe tuganira ku mateka. Uyu munsi ndashaka ko tuganira ku rugendo rutavuzwe rwa Nyabingi. Kera cyane mu gihugu cya Karagwe hari umwamikazi witwaga Nyabingi. Ntiyari umwamikazi usanzwe, yari umugore w'umunyabwenge wuje ubutwari kandi wuzuye imbaraga zidasanzwe z'umwuka. Nyabingi yakuriye mu muryango w'abategetsi, aho yigishijwe kuyobora, kurinda abaturage no gukomeza umuco we wabo. Ariko uko imyaka yagiye ishira, ibihe byarahindutse. Abanyamahanga batangiye kwinjira muri aka karere, bashaka gutegeka no kwambura abaturage ubwisanzure bwabo. Nyabingi ntiyabyihanganiraga. Yahisemo guhaguruka, atari nk'umwamikazi gusa, ahubwo nk'imbaraga ahuza abantu. Yatangiye kuvugana n'abaturage, abigisha kwigirira icyizere no kudacika intege. Ijwi rye ryatangiye kumvikana nk'iry'umuyobozi w'umwuka, rikomeza imitima y'abari baracitse intege. Muri uru rugendo rwe, Nyabingi yavuye i Karagwe, anyura mu misozi miremire igana muri Ndorwa Mountain. Iyo misozi ntiyari isanzwe, yari izwiho kuba yuzuyemo amateka n'amayobera. Niho Nyabingi yakomeje gukomeza urugamba rwe. Abantu batandukanye baturukaga hirya no hino bakamukurikira, kuko bamufataga nk'umuyobozi w'umwuka wabashaga kubaha imbaraga zo kurwanya akarengane. Yabereye ikimenyetso cy'icyizere, ubutwari n'ubwigenge. Nubwo abategetsi b'abakoloni bagerageje kumucecekesha, izina rya Nyabingi ryakomeje gukwira hose. Inkuru ze zabaye nk'urumuri ruyobora abari mu mwijima. Nyabingi ntiyari umuntu gusa, yabaye ikimenyetso, kandi aba ikimenyetso cy'uko umugore ashobora guhindura amateka, ikimenyetso cy'uko umuco n'umwuka bidashobora gutsindwa n'imbaraga z'inyuma. No kugeza uyu munsi izina rya Nyabingi riracyibukwa. Ntabwo ari amateka gusa, ni isomo rikomeye ko kugira ubutwari, ukwizera no kurwanira ukuri bishobora guhindura isi. Wowe urebye iyi videwo, ibuka ko imbaraga nyazo zitangirira imbere muri wowe. Nubwo wahura n'ibigeragezo, komeza wizere urugendo rwawe n'intsinzi iri imbere. Ntiwibagirwe gukora subscribe, like na share. Ibiganiro byacu ni akagaruka ku nkuru z'amateka. Stay on touch, ndabakunda.